أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، نبغش من الله أما هرون ميجيشا بيوزوي بساكار يكون هم محمد ونبي ونبساني لنجندوي nabamukurikiye nabazakomeza kumukurikira mu nzira y'ukuri kugeza ku munsi w'imperuka. Dusaba Allah subhanahu wa ta'ala yuko natwe azadushyira muri abo ngabo. Nanone dusaba Allah yuko yaduha ubumenyi bwiza, ubumenyi bw'ingirakamaro, ubumenyi butuma turushaho kugaragira Uwiteka Allah, ubumenyi butuma turushaho gusobanukirwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kubera yuko abamusobanukiwe, abamenye uwo ari we, bakamenya ibyo akunda, bakamenya ibyo yanga bakabigendera kure, abo ngabo nibo barushaho kumutinya. Nkuko Allah bitubwira muri suratu Fatir, muri Qur'ani Allah aratubwira ati: innama yakhsha Allaha min ibadihi al-ulama. Abarushaho gutinya Allah cyane kurusha abandi mu bagaragu be n'abamenyi. No kuvuga ngo abamenye Allah, abo ngabo nibo batinya Allah ukuri ko kumutinya, kubera yuko bamaze gusobanukirwa ibyo akunda, barabikora banasobanukirwa ibyo yanze cyangwa se ibyo babujije barabireka. Muri Qur'ani Allah aratubwira ati: fattaqullaha mastata'tum. Mutinye Allah uko mushoboye, uko muzashobora abari ko muzatinya Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala. Ibi bikaza bishimangirwa na hadithin wa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ahatubwira ati: ma nahaytukum anhu fajtanibuhu. Ibyo nababujije gukora, ibyo Allah subhanahu wa ta'ala babujije gukora, fajtanibuhu, muzabigendere kure, mubishyire kure yanyu. وما امرتكم به فاتوا منه ما استطعتم. ndetse nibyo nabategetse gukora cyangwa se ibyo intumwa Muhammad sallallahu alayhi wasallam yadutegetse gukora, ibyo ngibyo tuzakoremo ibyo tubashije. Kuri iyo mpamvu rero, uzasobanukirwa Allah, uwo nguwo niwe uzaba afite insinzi ikomeye cyane mu gutinya Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala. Uyu munsi ndagira ngo tuganirire hamwe ku bijyanye nk'ibyo twarebeye hamwe mu somo ry'ubushize, isomo rirebana n'abantu gushakana. Twavuze ubushize abantu tutemere kuba twashakana nabo, uyu munsi turi buze kuza kongeraho umwe, ariko uyu umwe turi buze kongeraho n'uwo twemere kuba twashakana nawe. Ni ukuvuga ngo abo twavuze ubushize nabo tutemere kuba twashakana nabo, ariko uyu munsi abo turi buvuge uwo turi buvuge n'uwo twemere kuba twashakana nawe. Turatangira Allah subhanahu wa ta'ala muri Qur'an suratul Ma'ida, ni sura ya gatanu muri Qur'an ku murongo wa 72. Allah aratubwira ati: laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa al-Masih ibn Maryam. Mbere yuko iyi aya nyisoma cyangwa se mbere yuko iyi aya tuvuga icyo isobanura, ndagira ngo muze tujyane ahantu mu somo rigari cyane, rirambuye kandi rirerire, ariko turagerageza kugira ngo turihine. Iryo somo nitumara kurisobanukirwa, hari ibyo turi buze kuza, hari ibiri buze kuza kudufasha kugira ngo dusobanukirwe ibyo turi buze kuza kuvuga. Muri Qur'ani harimo amategeko yagiye asimbuzwa ayandi, ibyo bita an-nasikhu wal mansukh. Ni ukuvuga ngo harimo amategeko, ariko amategeko atagikora, atagikoreshwa, suko aya mategeko ibyayo byashaje cyangwa se ibyayo bidasobanutse, ahubwo nuko Allah subhanahu wa ta'ala yabishatse yuko ayo mategeko adakomeza gukoreshwa, ahubwo akayasimbuza ayandi meza kurushaho. Nkuko Allah tubwira ati: ma nansakh min ayatin aw nusiha nati bi khayrin minha. Ni ukuvuga ngo haramutse hari itegeko muri Qur'ani Allah yahinduye cyangwa se akarikuraho, nuko aba agiye kutuzanira iryiza kurushaho. Ibi rimwe na rimwe bikanashimangirwa n'amateka y'intumwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndetse n'abasahaba be. Ku ntangiriro iyo wasangaga hari itegeko runaka rihari, iri tegeko abasahaba bararigenderagaho kugeza igihe bazaba baramaze gutera imbere mu Buyisilamu, kugeza igihe bazaba baramaze gukomera mu mitima yabo, Ubuyisilamu bwaramaze gushika mu mitima yabo, bikaba ngombwa yuko Allah abaguranira akabahereza andi mategeko. Niyo turebye dusanga intumwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam bakiri mu mujyi wa Maka, Ubusilamu ukiri bushyashya, intumwa y'Imana yari yarabujije abasahaba kujya gusura amarimbi, kubw'impamvu yuko bamwe bari bakiri bashyashya mu Buyisilamu, intumwa y'Imana igatinya yuko bashobora kuba bajya gusura amarimbi bakaba bahakorera shiriki, Ubusilamu bwabo bukaba bwakangirika. Ariko ubwo bari bakimaze, bari bamaze gukomera mu mitima yabo, Ubusilamu bamaze gushika mu mitima yabo, intumwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam irangije irabwira iti: ubu ngubu mwemere kuba mwasura amarimbi. Ahangaha no muri Qur'ani birimo
yuko hari amategeko menshi yagiye asimbuzwa ayandi kubwo impamvu yuko baswaba imani zabo zarushagaho kugenda zikomera, imani zabo mu mitima yabo zarushagaho kugenda zishikama, bikangombwa yuko Allah baguranira akabahereza amategeko meza kandi asobanutse anumvikana. Niyo tugiye kureba urundi rugero, uburyo Allah yagiye aziririza inzoga, uburyo Allah yagiye aziririza inzoga kujya kinwe imana baswaba bajyaga banywa inzoga, bamwe na bamwe bakaba banasinda, ariko uburyo Quran yaje iziririza izo nzoga no uburyo navuga nti mu ntera gake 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 Allah agendaga abisimbura, agenda bisimbura abisimbura ibyo yazanye bwa mbere akabisimbuza ibindi n'ibindi nabyo akagenda bisimbuza ibindi. No kuvuga ngo ibyo byose bigenda biduha ingero nyinshi cyane muri Quran uko Allah subhanahu wa ta'ala agiye asimbura amwe mu mategeko. Hari amategeko yasimbuwe muri Quran na aya zayo zivamo muri Quran, hari amategeko yasimbuwe muri Quran ariko aya zayo zigenda ziguma muri Quran, ayo nayo arahari. Twafata urugero, kera Allah muri Quran atugaragariza yuko iyo ukwezi kwa Ramadan kwinjiraga habaga hari ubushake bwo ari wese kubijyanye no gusiba, hari uwumvaga ari buze kuza kubasha gusiba akabyuka mu gitondo agasiba, hari nabumvaga yuko gusiba biri buze kuza kubagora wenda kubera umunaniro w'akazi kubera ibindi bindi akagaburira umukene kuri uwo munsi mu kimbo cyo gusiba. Ariko ibyo ni itegeko Allah yarivanye muri Quran, ariko aya y'iryo tegeko irahari. Ni itegeko rishyashya Allah tubwira ati faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu, wa undi ukwezi kuzaza kugasanga akiri muzima ameze neza azagusibe kose. No kuvuga ngo hayise havaho amahitamo yo guhitamo gusiba no kudasiba, ayo mahitamo Allah yayavanyeho kandi amahitamo aya abonekamo iracyahari. Ibi rero bigenda bitugaragariza yuko higeze kubaho guhinduka kw'amategeko mu gihe kinwa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bityo rero iyi sura turi buze kuza kwifashisha yitwa suratul maida, ni sura yamanutse mu bihe bya nyuma by'inwa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bishaka kudusobanura yuko amategeko yose aboneka muri sura ntigeze ahinduka, nta kigeze kiyahindura kuko na amategeko yaje mu bihe bya nyuma by'inwa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. N'amategeko aboneka yose muri sura nta tegeko na rimwe ryigeze rihinduka cyangwa se ryigeze risimbuzwa irindi. Bityo rero ibiri muri sura, niba muri sura uzasoma ukumva ngo ikingiki Allah yakigize halali, no kuvuga ngo icyo kiracyari halali kugeza ku munsi w'imperuka. Niba wumva yuko muri sura harimo ikintu Allah yigeze kugira haram, ubwo icyo ngicyo kiracyari haram kuzageza ku munsi w'imperuka. Bityo rero ndagira ngo muri sura tumenye yuko amategeko tugiye gusoma muri sura ni amategeko ariho kandi agikoreshwa atarigeze anahinduka kuva ku gihe kinwa Muhammad sallallahu alayhi wasallam kugeza na n'ubu ngubu n'isa. Aya twahereye dusoma Allah muri Qur'an suratul Maida, twavuze yuko ari sura ya gatanu muri Qur'an ku murongo wa 72, Allah aratubwira ati laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa al-masih ibn Maryam, bamaze guhakana babandi bemeza kandi banavuga yuko imana ari Yesu mwene Mariya. Abo ngabo Allah amaze kutubwira yuko bamaze guhakana. Impamvu igaragaza yuko bamaze guhakana nuko hari idini bari bafite, hari idini bari bafite ariko kubera kugenda barihindagura, kubera kugenda barihindagura ibyo ngibyo bikagenda bituma Allah subhanahu wa ta'ala abatubwira akatubwira ati abo ngabo bamaze guhakana, nubwo bari muri rya dini rya rindi ryabo abo ngabo bamaze guhakana. Muri indi aya ikurikiraho, iyo aya ikurikiraho ya 73, Allah aratubwira ati laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha, bamaze guhakana babandi bavuze yuko imana ari ubutatu butagatifu. Ibi ngibi rero tubikura muri suratu Al-Ma'ida ku murongo wa 72 kugeza ku murongo wa 73. Aba bantu Allah yatubwiye hangaha muri Qur'ani, abantu Allah yatubwiye muri izi aya uko ari ebyiri, ni babandi babayeho ku gihe kinwa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ni nabo kano kanya tubana nabo kuri kino gihe, abavuga ubutatu butagatifu ndetse n'abavuga yuko imana ari Yesu, abo ngabo turabana nabo, abo ngabo tuba turi kumwe mu bikorwa bigiye bitandukanye, turababona bajya gusenga, bamwe turakorana mu kazi mu tuzi tugiye dutandukanye, abandi tubabona hirya no hino. Icy'ingenzi ni ukumva yuko abangaba bavuzwa no muri Qur'ani aribo babangaba tuba turi kumwe nabo. Nibo rero ba ahlul kitab. Ahlul kitab ni abahawe igitabo Tawrat ndetse na Injil, abo nibo bahawe igitabo, abo nibo bahawe ibitabo. Abo ngabo bari kuvugwa hangaha nibo babangaba tumaze kuvuga, ni nabo babanaga n'igihe bonera babagaho kugiye kinwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuko Isa ibn Maryam idini yasize ryagiye rihindagurika, abantu bagiye barihindagura, aba ngabo
bakayoboka itorero runaka, nabanga bakayoboka itorero runaka, nabanga bakayoboka itorero runaka, kugeza n'ubu ngo amatorero yagiye aba amatorero yagiye aba amatorero, ariko aho agenda agahurira hamwe bose bagiye basubiraho bagiye bava bagiye basubiraho bagiye bava, baza bisanga ku dini Isa alayhi salatu wassalam yasize, uretse ko bo bagiye bahinduramo ibintu bigiye bitandukanye n'ibitabo byabo bagenda babihindura, ariko nibo bahangaba. Nujye wumva ngo ahlul kitab, ujye wumva yuko nubundi nabangaba uretse kuba bagiye bacamo bicamo uduce tugiye dutandukanye. Icyo rero impamvu itumye mbivuga ahangaha niye, nuko tugiye kumva ibyo Qur'ani yatubwiye yuko biziruye kuri ba ahlul kitab, kuri twebwe ku bayisilamu. Twebwe nka bayisilamu hari ibintu ba ahlul kitab cyangwa se abo ngabo batari abayisilamu byabo biziruye kuri twebwe nka bayisilamu. Hataza hakumvikanamo yuko bavuzwe ba ahlul kitab abo ba ahlul kitab bapfuye batakiriho, ahubwo ba ahlul kitab nibo babangaba. Kubera ko iyi sura imanuka yaje imanukira intumwa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kandi ababanaga n'intumwa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nibo babangaba tuvuze, ni nabo babangaba tubana nabo kuri iki gihe. Bityo rero Qur'an, iyo sura tukirimo turavuga suratul maida, isura ya gatanu muri Qur'ani, ku murongo wa gatandatu, ku murongo wa gatanu Allah aratubwira ati al-yawma uhilla lakum at-tayyibat, uyu munsi nabaziruriye ibyiza, uyu munsi nabaziruriye ibyiza. Ibyiza Allah yatuziruriye ni byinshi bijye bitandukanye, ariko hari ibindi Allah agiye kutugaragariza yuko kururi ya munsi Allah amaze kubizirura. No kuvuga ngo iyi aya nta yindi yigeze yisimbura ihari, ahubwo izindi zose muzajya mwumva Allah agenda avuga ati ibingibi ni haram, ibingibi ni haram, nuko izo aya zaje mbere yingi tugiye kuvuga iboneka muri suratu al-maida. Allah ati al-yawma uhilla lakum at-tayyibat, uyu munsi mbaziruriye ibyiza bigiye bitandukanye. Muri ibyo byiza rero Allah agiye kutubwira ibyo ari byo, wa ta'amul ladina utul kitaba hillul lakum, ndetse nibiryo cyangwa se ibiribwa alladhina utul kitaba hillul lakum, jaba bandi utul kitaba batara abayisilamu kuturibuze kuza kubita hillul lakum, ni biraziruwe kuri mwebwe. Ariko ta'am ibivugwa hangaha mu gitabo nkuko abasobanuzi nka Ibn Kathir rahimahumullahu ta'ala batubwira ati at'am ibivugwa hangaha ni dhaba'ihahum, nibyo nibibagwa babaga babaze. Ni ukuvuga ngo ahlul kitab cyangwa se uwo ngo utari umwisilamu icyo azabaga ni halali ku muislamu kuba yakirya, bireme kuba yakirya. Hari mirongo myinshi muri Qur'ani Allah atubwira ati yego ntabwo byemewe yuko umuntu yarya ikintu kitigeze kivugwaho izina ry'Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala. Ariko aha ngaha hakaba ari iyindi aya itugaragariza yuko ba ahlul kitab ibyo babaze twemere kuba twabirya, kandi yagiye kubaga ntabwo ajya avuga bismillahir rahmanir rahim. Icy'ingenzi ugomba kumenya yuko uwo muislamu igihe cyose uzajya kubaga utegekwa kuvuga bismillahir rahmanir rahim cyangwa se kubavuga bismillah. Abamenyi batugaragariza yuko kuvuga bismillahir rahmanir rahim atari byo mu gihe ugiye kubaga, kubera yuko wumvishe ubusobanuro bw'iryo jambo bismillahir rahmanir rahim ukanareba n'ishusho y'igikorwa ugiye gukora ubona ari ibintu bibiri bitandukanye. Allah muri iyo aya aratubwiye ati bismillahir rahmanir rahim, ku izina rya Allah nyirimpuhwe nyirimbabazi, ariko igikorwa ugiye gukora ishusho yacyo ni ishusho igaragaza yuko nta mbabazi zirimo, kuko kuba hari ikiremwa ugiye kwica ariko mu buryo bwemewe bw'uko ugiye kukirya, ni inkoko, ni ihene cyangwa se ni intama. Kuri iyo mpamvu nujya kukibaga uzavuge bismillah igihe bikoroheye kuba wavuga bismillah. Bityo rero ahangaha ni ukumenya yuko Allah yamaze kubitugaragariza yuko ibyo bazabaga biraziruye kuri twebwe. Ushobora kuba ufite umukozi mu rugo utari umwisilamu, wowe udashoboye kuba wabaga iryo tungo ni inkoko cyangwa se ni ihene cyangwa se ni intama nubwo yaba ari inka, ariko umukozi ufite mu rugo atari umwisilamu ashobora kuba yakubagira iyo nkoko cyangwa se iyo hene, yaba ari umukobwa cyangwa se umuhungu. Allah ati wa ta'amu alladhina utul kitaba hillul lakum, bari batari abayisilamu ibyo babaze ni halali kuri mwebwe, ni halali kuri mwebwe. Bityo rero ikindi dukura amahangaha ni uko ibyabazwe kugira ngo tubirye, ibyabazwe kugira ngo biribwe, ibyo ngibyo ni halali kuri twebwe, bitandukanye n'ibyabazwe ku bw'impamvu za shiriki. Nk'ibyabazwe ku minsi mikuru yabo ifite aho ihuriye na shiriki, ibyo ngibyo ntabwo twemere kuba twabirya. Ibyabazwe ku minsi yabo mikuru bifite isano cyangwa se iyo minsi yabo mikuru ifite isano cyangwa se ifite aho ihuriye na shiriki, ibyo ngibyo ntabwo twemere kuba twabirya.
ariko mu gihe wagiye nko kubasura bakakuzimanira bakaguhereza bakakubagira nk'inkoko cyangwa se bakakubagira ihene iyo hene wemere kuba wayirya izo nyama wemere kuba wazirya ndetse niyo nkoko wemere kuba waryaho kabone nubwo bagupfunyikira zimwe uzazitware mu rugo ugende uje kwitekera ntabwo ntacyo bitwaye Allah aratubwira ati wal muhsanatu minal mu'minat ndetse n'abakobwa b'abemeramana abo ngabo twemere kuba twashakana nabo ibingibi ntago turi buze kuza kubitindaho kuba washakana n'umukobwa w'umwemera ariko umukobwa agomba kuba ari umukobwa ufite ubwigenge ntago tuba turi kuvuga hangaha umujakazi ubu ngubu we afite andi mategeko ndetse abireba ariko mu gihe atari umujakazi ari umukobwa ufite ubwigenge uwo ngo ni halali kuri wewe kuba washakana nawe ariko akaba atari muri babandi twavuze mu somo ry'ubushize tayib Allah muri Qur'an arakomeza tubwira ati wal muhsanatu min alladhina utul kitaba min qablikum ndetse n'abakobwa babariye bitwa ba ahlul kitabi cyangwa se abo twise abatari abayisilamu ni halali kuri twebwe kuba twashakana nabo ahanga rero harimo amategeko agera muri abiri cyangwa se atatu turi buze kuza kurebera hamwe icyambere nuko uyu mukobwa agomba kuba ari umukobwa nawe utari umujakazi uri umukobwa umukobwa wigenga cyangwa se umukobwa ufite navuga nti utari umujakazi no kuvuga ngo iyo atari umujakazi aba ari umukobwa wenda uwo mu rugo nk'ibisanzwe uwo nguwo iyo ni kondisiyo ya mbere imureba ikindi kandi mu gihe mwabahaye inkwano zabo idha ataytumuhunna ujurahunna muhsinina ghayra musafihina wala muttakhidi akhdan nibura kandi akagomba kuba ari umukobwa ufite imico myiza ugaragarwaho n'imico myiza utagaragarwaho n'ibintu bitari byiza bityo rero uwo mukobwa iyo mwamaze kubana hari byinshi cyane bikurikiraho mu mubano wanyu hagati yanyu ibyo ngibyo ntago turi buze kuza kubyinjiramo cyane kubera yuko Allah we waduhaye uruhushya ni nawe waruzi ukuntu kandi nawe waruzi inzira ibi byose bigomba gucamo kuba yarabyemeye kubagabo iki ngiki nacyo tukivugeho ni ukuvuga ngo uru ruhushya ni uruhushya rwahawe abagabo b'abayisilamu yuko ari bo bemerewe kuba bashakana n'abakobwa batari abayisilamu ikinyuranyo cy'ibyo ngibyo cyo ntabwo cyemewe nko kuba umukobwa w'umuyisilamukazi yashakana n'umuhungu cyangwa se umusore utari umuyisilamu ibi byo kirazira ndetse uko bashaka kubyita kose ngo gukundana cyangwa se kubyita ibintu bya fiancé cyangwa se ibintu nk'ibyo byose inzira ni imwe aho baba barimo barabiganisha ni mu gushakana cyangwa se gahunda zijyanye no gushakana nuko umukobwa w'umuyisilamukazi atemerewe burundu kugeza ku munsi w'imperuka no kuba yashakana n'umusore cyangwa se umugabo utari umuyisilamu nuzabikora azaba akoze icyaha kandi nibyo azaba agiyemo bizaba byitwa ubusambanyi tayib ariko iyo bigeze ku mugabo nuko ubuyisilamu bwamaze gutanga uruhushya ku mugabo kubw'impamvu y'uko burya umugabo aba ari we nyir'urugo aba ari nawe nyiri muryango afite ko ushobora kuba yarwanirira umuryango we cyangwa se akaba yawutunganya ibi ngibi turabivuga tutirenganyije yuko hari abagabo bita inganzwa babandi baba baraganjwe mu rugo ijana ku ijana ku buryo usanga nta ruhare na ruto ashobora kuba afite ku bana be ibi rero ntaho bihuriye n'iyi aya gusa icyo iyi aya ireba hamwe ni imbaga nyamwinshi y'abagabo yuko aribo bareberera urugo ari nabo bafite inshingano z'urugo ni nayo mpamvu Allah yahaye uruhushya abagabo b'abayisilamu yuko bashobora kuba bemerewe kuba bashakana n'abariya bakobwa batari abayisilamu uwo mukobwa utari umuyisilamu cyangwa se uwo mugore utari umuyisilamu ushakanye nawe hari imico myinshi cyane yamurangaga muri gahunda z'idini ye asengamo ni umuntu wari usanzwe ajya gusenga ku cyumweru cyangwa se yari asanzwe ajya gusenga ku wa gatandatu iyo ni gahunda ye itazigera ivaho kabone n'ubwo mwashakana ngo nimumara gushakana uze utangire kumuhata yuko agomba kujya ajya gusari ku ijuma cyangwa se nuramuka ubyutse salatul fajiri nawe ukamukangura ibyo ngibyo ntabwo biri muri gahunda ze z'idini ye asanzwe asengamo ni ukuvuga ngo niba ari umuntu usanzwe asenga ku gatandatu cyangwa se asanzwe asenga ku cyumweru ubwo icyo gihe iyo niyo gahunda ye nta nubwo ushobora kuba wanayihindura kugeza igihe azabera umuyisilamu nubishobora kumugira umuyisilamu uzamugira umuyisilamu nutabibasha ntuzamuhatirize cyangwa se ngo ujye umukubita cyangwa se ujye umuhohotera cyangwa se umubanire nabi kuko ni umubanira nabi ngo kuko ari umugore wawe utari umuyisilamu ngo urashaka kumukorera da'wa ngo abe umuyisilamu ku gahato icyo ni icyaha gikomeye cyane uzaba urimo urakora uwo mukobwa cyangwa se uwo mugore usanzwe
warashakanye nawe utari umuyisilamu yikundiraga kwinywera inzoga inzoga ze rero ntabwo wazimukuraho kubera yuko ushobora gusanga kuri we ni halali ubwo ngubwo ntuzamubuze halali yiwe mu gihe yemerewe kuba yakorana nayo kereka ushobora kuba wamwigishwa wamubwira uti ntabwo ari nziza ku buzima ntabwo ari nziza muri buno buryo ariko kubera yuko mu mugenzo wabo ndetse no mu dini yabo arabyemerewe rero icyo ngicyo ugomba kumenya yuko nujya gushakana n'uwo mukobwa utari umuyisilamu ibyo byose azaza bizanye umuco we yari asanzwe afite mu dini yemerewe kuba yakora uwo ngo ntabwo uzawumubuza kubera yuko arabyemerewe ibyo yemerewe arabyemerewe uzamureke niba yari asanzwe yikundira kwirira akanyama k'ingurube ubwo ngubwo ni uko nguko bimeze uzabana nawe muri ubwo buryo nubasha kumukorera da'wa akaba umuyisilamu falillahi alhamd uzashimire Allah subhanahu wa ta'ala ariko nuramuka ugerageje kumukorera da'wa ntabe umuyisilamu ntuzamushyire agahato ntuzamuhatirize cyangwa se ngo ube wanamubanira nabi ikindi nanone turi buze kuza kongeraho aya muri Qur'ani Allah aratubwira ati hari gihe ku munsi w'imperuka Allah azabwira abemera Imana abwira ati udukhulul janna mwinjire mu ijuru antum mwebwe wa azwajukum ndetse n'abagore banyu iyi aya ese yabihuriye hehe no kuba wari ufite umugore utari umuyisilamu kandi ahangaha Qur'ani irimo iratubwira yuko abatarigeze bemera Allah abamuhakanye batari mu nzira nziza ya kisilamu aho ngaho batazigera bajya mu ijuru ese iyi aya ntabwo yaba ireba umugore wawe kuba yamubwira iti nawe mujyane mu ijuru kandi atari umuyisilamu igihe hari nuko ibyo byose twavuze gushakana nawe kubana nawe kubigenza gute n'iby'ubuzima bw'ahanga kuri iyi si ku munsi w'imperuka hari ubundi buzima ni ukuvuga ngo ni ubuzima bw'umuntu ku giti cye kwimenya wowe wakoze ibikorwa byiza ariko uwo mwabanaga nawe ni umugore wawe ariko akaba atarigeze kujya ku murongo mwiza wo kumvira Allah subhanahu wa ta'ala uwo nguwo nawe afite ibizaba biri kumureba ku giti cye nimba ari umwe kujya mu ijuru undi akajya mu muriro ubwo ngubwo ni uko bimeze nimba ari mwembi kujyana mu muriro dufate nk'urugero nk'umuyisilamu yari afite umugore utari umuyisilamu ariko uwo mugabo nawe ntabwo asobanutse ntabwo byumvikana ibye nta buyisilamu bwe ni umuntu utarasaraga ni umuntu wikoreraga ibyaha byinshi bigiye bitandukanye hakaba ari yuko Allah subhanahu wa ta'ala yari yamugeneye ko agomba kuzajya mu muriro aho nabo bazajyanamo kugeza igihe Allah subhanahu wa ta'ala azabishakira bityo rero tugana ku musozo nuko igihe cyose uzabona umuyisilamu aramutse umuyisilamu w'umugabo ashakanye n'umukobwa utari umuyisilamu ibyo ntibizakurwaza umutima ndetse ntibizanatume utera induru mu bantu cyangwa se ugende ujye kugaragaza ikibazo mu bantu kubera ko Qur'ani yamaze kubimwemerera ariko igihe bizaba ikinyuranyo cy'ibyo ngibyo umukobwa w'umuyisilamukazi agiye gushakana n'umuhungu utari umuyisilamu aho ngaho bizaba bibaye ikibazo gikomeye cyane nubwo bamwe mu bamenyi bakomeye cyane harimo n'abasohaba nka Umar ibn al-Khattabi batigeze bakunda iyi gahunda ariko baremeraga yuko iyi gahunda ni uruhushya Allah yahaye abayisilamu ariko ku giti cyabo ntabwo bayikundaga icyo turi buze kuza gusozerezaho turaza kuza kuvuga ku mugabo udasari mu buyisilamu ndetse n'umukobwa udasari mu buyisilamu nuko bamwe mu bamenyi bagaragaje agaciro k'iswala bagaragaza yuko umugabo udasari uwo ngo ntiyemerewe kuba ntabwo byemewe kuba yashyingirwa umukobwa w'umuyisilamu umuyisilamu kazi usari uwo ngo ntabwo ahabwa umusore w'umuyisilamu udasari ibi ngibi byateye umugabo aza gusa mu rugo ngo kuba afite amafaranga kuba afite ubuzima bwiza ameze neza ariko ni umugabo utajya wikoza umuswala ngo sari ni umugabo utajya usari uwo nguwo abo ngaho turimo turababwira tuti mwitondere ibyo bikorwa murimo kuko umuhungu udasari burundu kubw'akamaro k'iswala kubwo gukomera kw'iswala uwo nguwo ntabwo ahabwa umukobwa usari niba intumwa muhammad sallallahu alayhi wa sallama yaratubwiye iti idha atakum man taradawna dinahu wa khuluqahu fazawijuhu wa wundi uzaza abagana mukareba idini ye mugasanga ni idini nziza arasari nta kibazo afite mu dini wa khuluqahu n'imico ye ni myiza uwo nguwo fazawijuhu muzamuhe umukobwa wanyu cyangwa se muzamushyingire abantu nibaramuka banyuze ukubiri n'ibyo ngibyo bagakurikira ibindi bintu bidasobanutse aho bazajya hose bazahasanga ibibazo aho bazajya hose bazahasanga ibibazo iyi nayo ni imwe mu mpamvu zikomeye cyane imwe mu mpamvu ikomeye ituma abantu kuri kino gihe ingo zabo zitaramba kubwo kuba barakurikiye ibyo batigeze barangirwa ni ukuvuga ngo rero ahangaha ni inama ndimo ndagira buri wese nanjye ntiyibagiwe imbere yacu hari Qur'ani ndetse na hadithi z'intumwa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nibyo bigomba kutuyobora niba warifashe wo gafata umuyobozi wawe ukamushyira inyuma yawe umuyobozi wawe nimba umufata ukamushyira inyuma yawe menya ngo aho uri kujya uzayoba uko byagenda kose uzayoba cyangwa se uzatakara ariko imbere yawe nuhashyira umuyobozi weretswe ni Qur'ani ndetse na hadithi z'intumwa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam menya yuko koko urimo urayoborwa kandi uri kugenda mu nzira nziza
kuri yo mpamvu rero uzafata Qur'ani uzafata hadithi zinumwe Muhammad sallallahu alayhi wasallam akabishyira inyuma ye ngo agiye kubijya imbere ngo abiyobore uwo nguwo azayoba uko byagenda kose wowe muri gahunda yawe y'urushako cyangwa se kujya gushaka nuramuka uciye ukubiri nibyo weretswe n'uwo Muhammad sallallahu alayhi wasallam menya ngo uzagana hose uzahurirayo n'ibibazo uko byagenda kose ushobora kuba wagira bikaguhira wallahu a'lam kwereko Allah niwe ugena ni nawe uzikurusha twebwe ushobora kuba wagira bikaguhira ariko igihe cyose wagiyeyo ntunajyane umugambi mwiza ntunajyane iniya nziza yo kugira ngo wongere wibuke kuri bya mindi rasul yakubiye ngo maze ugerageze kubikosora waho uzagenda uzahurirayo n'ibibazo bikomeye cyane bityo rero ikinyiki nicyo twasozerezaho dusaba Allah yuko yaduha ibyiza kandi yaduha ibidushimishije kandi yakomeza gushikamisha imitima yacu kwihangana twihanganira ibigeragezo bijye bitandukanye سبحانك اللهم بحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين